Shuti wakundwa wa Umurage TV turabakire mu kiganiro cyacu kuri uyu mugoroba. Amazina yanjye ni Ida Umutoni. Aha turi ni Evon Indiana, mbafitiye abatumirwa babiri rero tugiye gukoresha ikiganiro uyu munsi. Ndifuza ko babanza katubwira amazina yabo duhereye ku moso bwanjye. Nitwa Moise Ntware. Nanjye banyita Frank Manzi. Murakoze cyane Frank na Moise. Rero twashaka kubabaza ibibazo bitandukanye, ariko dushobora guhera ku kibazo cyo kubabaza ngo ese mugeze muri Amerika mwahise mugira inshuti, byarabagoye cyangwa se byaraboroheye kugira inshuti no kuintegra ngaha? Murakoze. Njyewe ku giti cyanjye ntabwo byangoye cyane, kubera ko hari inshuti twavanye muri Afurika, urumva twarazanye tugenda dufashanya kumenyera. Urumva iyo ufite umuntu mugenda mufashanya nyine kumenyera igihugu, ntabwo babigoye cyane. Murakoze. Namwe Frank? Njyewe navuga ngo byarangoye, depending ku bazungu niho byangoye, kwa ko tutari tuziranye, ariko ku bene wacu b'Abanyafurika ho ntabwo byari bigoye twazizi. Murakoze cyane. Hanyuma mwatugira differences mwabonye hagati yo muri Amerika na Afurika, kubera yuko hari ibintu byinshi bitandukanye kamwe mwagiye mubona. Ese izo mwabonye zidistinga cyane mukabona biratandukanye pe ni izihe? Kuri njyewe igihe naje ari muri sama, ndibuka ko byageze mu masaha 12 za nimugoroba izuba ritaragenda. Rero kumva kumvikije uko nari menyereye mu Rwanda, nabonaga ari ibintu bitandukanye, urumva ya biri mu bintu nagiye nabonye ko bitandukanye naho twabaga muri Afurika. Nibyo koko klima zanga nizo muri Afurika biratandukanye? Ndabyumva impamvu ushobora kuba waribajije ibintu nk'ibyo, ndetse ahubwo ugiye no kuryama izuba rikiri kuvuka avuga ati ndabona ibitotsi hakiri kumanwa. Hanyuma namwe Frank? Njye uko navuga ni muri Afurika urabizi umuntu amenyereye kugenda ugatembera kazerera, niko navuga. Ariko ngishikanga muri Amerika banje baradukanga cyane, ngari ngo usuka yo sohoka, don't do this and this, ibintu byinshi. So numva bimbangamiye kuri njyewe. Yeah. Murakoze. Nibyo koko ahangaha iyo wagize bakubwira ibintu byinshi udakora wakoraga muri Afurika, kuko ntabwo aba ari mu rugo, bitwara igihe kugira ngo bamenyere. Dukomeje rero n'ikibazo abantu benshi bashobora kuba bibaza, kandi tugira ngo abadukurikirana babashe gukuramo amasomo yo kohereza abana batoya bashobora kuba bangana namwe. Nifuza kubabaza ku kibazo gikurikiranye n'amashuri y'ahangaha. Iyo ugeze ahangaha usanga amashuri yanga atandukanye nahari, ariko nanone ikintu kirenze ikitandukanye no muri Afurika cyane kurushaho nuko anga ufite n'akazi. Abana benshi anga bafite imyaka yanyu baba bakora bagenda no ku ishuri, noneho mushobora kuba mu balance, mwarabibalansinze wewe wagiye ku ishuri. Yeah, urebye Abanyafurika benshi bakunda guhitamo kwiga banakora, ariko njyewe ku giti cyanjye nahisemo kwiga gusa, kuko nkeka ko ari byo bifasha umuntu guha umwanya neza amashuri yo kugira ngo nyine ayakore nk'uko byakagombye kugenda. Murakoze cyane. And how about you Frank, mwabikoze byombi cyangwa? Njyewe naje nari mfite umurumba w'ifaranga. So narize nkanakora byose, ariko kubera ko tuza akamaro k'ishuri, naho ishuri ryakugeza ntago wareka ngo kubera ko ukora akazi ka part time ngo uve mu ishuri. So I manage both. Thank you very much. So uko mbyumva, uko mubitubwiye mwese, ishuri niryo mwashije imbere kurusha akazi. Mwareba rero ngiye kubabaza ikintu kimwe, niye motivation, niki cyabateye kumva yuko mugomba guhitamo ishuri kurusha ibindi? Bishobora kuba biterwa wenda n'amafaranga cyangwa se na career zanyu mugomba gukurikira. Niki cyatumye muhitamo ishuri mukaba muretse akazi cyangwa se mugashira ishuri imbere ibindi? Twese turabizi tugenda ku ishuri kubera tuzagira utuzi twiza, kandi utwo tuzi twiza katuhereza ifaranga nyinshi mu buzima. Twese turabizi ko amashuri, if you have education you get a good job, ugira akazi keza. So niyo mpamvu nanjye njyanyera kwiga kugira ngo nzagire kariya nishimye kandi nziza. Thank you very much. How about you Moise? Nkuko nanjye mugenzi wanjye yarabivuze, nkeka ko
umuntu agenda ku ishuri kugira ngo azagire future nziza. So cyane cyane no muri kino gihugu cyangwa n'ahandi hantu hose umuntu agomba kugira career agomba kubamo. So I think niyo mpamvu umuntu agomba kujya ku ishuri kugira ngo future ye bizabe nziza. Murakoze cyane. Dusoza wenda nari mfite ikibazo cya nyuma nshobora kubabaza. Hano tugira amakariya menshi atandukanye, amasomo ya hano ntagari limited, tugira za engineering, za IT, kandi ibintu byose usanga bakora babikora to the fullest, wenda niko navuga ntabwo babikora igice, you know, abari amakariya nyina akomeye. Mwaba mwaramaze guhitamo kariya muzakurikira ndetse n'icyatumye muzihitamo mutubwire, you know. Personal njewe ranaundi kwigira icyo bita HVAC technician. It's heating, ventilation, cooling and refrigeration. Impamvu nabitoye ako ni akazi every year it grows like I'll say 12%. Twese tugira amazu cyangwa aho tuba, so tuzakenera heat cyangwa ubukonje cyangwa naho tubika ibiryo. Niyo impamvu na gato yako kazi mu minsi iri imbere nshobora gukorora umuntu, ariko a year from then nkazaba boss wanjye nkikoresha, kandi ni akazi kagwereza flexibility. Ikindi narebeyeho nago nkeneye kujya ku ishuri for a long period of time nk'imyaka ine cyangwa iki. Yeah, it's a good job, it's a good career field. Niyo mpamvu na gato yengewe. Thank you very much, Frank, and I support you on that. Kubera ko ufite vision yo kuzikorera. Icyo ni ikintu dushaka, kandi ni koko amazu ahangaha tuba dukeneye za heat, dukeneye, you know, ubukonje, ibyo byose. And how about you, Moise? Mwaba mwaratoye mu career? Yeah, njyewe ubu ngubu ndacyari kwiga general classes, ariko career yanjye izaba environmental science. Murakoze cyane kutwitaba rero kuri uyu munsi, Moise and Frank. Turabashimiye cyane n'abadukurikiranye. Turifuza yuko mwasubscribinga, musharinge, mulikinge, mudusigire n'ibitekerezo by'ibintu mushaka kutwaza ibiganiro twazakoresha muri future. Twabijeje yuko ikiganiro kizakomeza cy'abajene, tuzakomeza kubazanira ibitekerezo ndetse n'ubuzima bwacu bw'ahangaha, kugira ngo abazaza ndetse n'abahari bamenye ukuntu bakwitwara mu ma circumstances atandukanye. Murakoze, mugire umugoroba mwiza.